go na sinze umwanza gufukira kome imane gushira kanzu gira neza wigendere twaduhuriye hano mu kabari ndamuterita mugura inzoga bita dunda ubwonko turazamuka natwumvikane turusenkiza nkora ebyiri z'igihumbi nzikoreraho araje nkora mu mutezi kuvuga ngo none njye musambanye wa mbere wabo bonye se n'abafite n'amamodoka bayaparika hariya bakajya gusambana kandi bafite amafaranga nsike njyewe uba winywere inzoga ya dunda ubwonko ya 2.5 ufite igihumbi cyane imba ndi generali umaze kugura nk'inda ya zingahe asha ni nyinshi zirenga nk'ijana Ako imiti ndi kunywa n'ubwo nandi kunywa radunda ubwonko n'imiti ndayinywa nawe. Naze inzoga yica imiti. Naze inzoga yica imiti. Ibyo byari bya kera. Yes, reka mbashimire cyane rero mwese abadukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamare TV. Aha ngaha rero murabibona tuba tugenda duhura n'abantu batandukanye ku bintu byo dushya, ku bintu byo dushya. Urimo urabibona. Byagenze bite? Byagenze bite? Muzenye muduhoke. Baba hute. Ariko se wowe umva urafata urafata ibiki wowe? None se. Ubusa ninde umuhoteza. Kireza Kristo. Ninde umva umusa byagenze gute? Dore uyu muntu anteye umutezi none yanze kumvuza. Njya nteye umutezi none yanze kumvuza. Uyu nguyu. Yaho guteye gute se byari byari. Twaranyweye inzoga arangije ajya kuma arangije antera umutezi nkoreraho. Ngwe nani? Aha ngaha mu kabari wawe. Byagenze bite? Byagenze bite? Byagenze bite? Bishakira ahandi. Byagenze bite? Shakira ahandi. Byagenze bite? Bishakira ahandi. Nguru umusinzi. Shakira ahandi by the way. Nguru umusinzi. Byagenze byagenze. Mvamuze. Mvamuze. Twebwe dore dore kibazo dufite. Nuko twagura mu bukorikori byacu dufite. Ukatwinjiza mu yindi ntera. Ariko kayoboka akazi neza mukashano byagenze gute byagenze gute umva ahangaha izinda zazazi nsura rasindi ahangaha urumva nta gahunda bafite birukana bavanga bataze umutekano muke ya bavanga bataze umutekano muke oriya yasinze yasinze yes zazoka bwonko inzoga inzoga bitadunda ubwonko se n'inzoga imeze igura 2.5 ngane inzoga dore bene nk'iyo umusaza ari kunywa bahita dunda ubwonko iyo yinyweye mana yanjye tubiri tugura senkisi nibyo banyweye umva ngo wanyweye ngo inzoga yitwa dunda ubwonko umva musaza wikubeshya aba ngaba baramubeshyera uyu nguyu yaranyweye inzoga ngo yitwa dunda uyu nguyu yarayikora rutayisire warikumbeshya wanyweye inzoga yitwa dunda yarize genzwa cyokoza kanisite uyu ni umusinzi ijana ku ijana ateza umutekano mucyanga yarize umugore ukurira ari umugore ni umugore yasinze mana niko ngo wasinze ariko yasinze ese mwabantu mwe ibyo ngiye kuvuga ko mvuga iyo mubona mubyeyi mubona ndambura ubwo nicyo tata papa ubu ngondo mama umwana umwe yitwa neza Christian nanjye kureba umwana nanjye kureba mu mama dore ngo uyubone ariko bari kuvuga ngo wasinze ntago nasinze ntago wasinze ntago nasinze umwanza gufukira kome imane gushira kanzu gira neza wigendere n'ubundi ndabivuze nitwa Maneza Anastasia uwo nabyaye yitwa Ineza Christian atazangiza ubuye ubwo ni uko ntuye mu dukatabaro urumva nawe ningeze nywa ubwo kuko nta kintu nigeze nywa ubwo ngize ndi muzima nta n'inzoga nanyweye
maze iminsi itatu ntarya ibiryo ndi kwiruka ndashaka ko ndi kwiruka n'ubukode narabwishyuye ni iki sinzi ikintu nitwa Maneza Anastasia ariko ikintu kinijije n'ukuntu bari baje bamfata nitwa Maneza Anastasia mfite umwana witwa Ineza Christian habe n'amavu indewe inkozi ntabwo nzajya nabo imanza gucira kobo imana gucira kanzu buri wese urakoze badukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV nabadukurikirana ku rubuga rwacu rukugeza amakuru y'imyidagaduro amakuru y'ibyamamare abagezweho yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ahangaha rero turi ni Kimisagara Kimisagara ku isoko ahangaha niho twatembereye turi kwasanga abantu banezerewe cyane biragaragara yuko bahaze niyo mpamvu natwe rero tubingire kugira ngo tubashe kubabaza amwe mu makuru agezweho yese ikiri kuvugwa ahangaha ikigezwe ahangaha ni ikihe hano hari umugabo uri imbere yacu yemereye kutuganiza reka tuganire nawe twumve icyo atekereza tumubaze niba naka kavura kaguye mu gitondo kamugeza bite mugabo ni byiza amakuru ki amakuru meza witwa nde banyita ndi kubwa Imana Felix Arias Gasongo Gasongo tugusanze anga bya byifashe bite ibintu ndabona atari neza no turabasinzi twinkwere nzaga bitadunda ubwonko yo tumaze kunywa turasara tugasambana abana bari no mugora nayo umutezi dare ngo ndi kumubwira naza ajye kumvuza yabyanze nayo umutezi twahaze inzoga turamubwira tujye kuryamana tugezeyo nibagerwa prudence arangije nayo umutezi none namubwira byibura na nameho namake njye kwivuza yananiye none se niwe uri bukuvuze cyangwa niwe ugomba kujya kwivuza eh twese twe twaryo ndumva twafatanya twivuzanye Dore ngo uriya reka ngurana ari tukiganira rero n'uyu mugabo yarimo aratubwira inkuru y'uburyo bamuteye imitezi oya tuvira imuzi n'imuzingo byagenze gute icyo gihe wari wasinze wari muzima byari byagenze gute nasinze nase waba uri muzima ugashora ngo cyo gaterete umuntu wanyweye dundu ubwonko rero ko ndumusore mwiza ariko nawe urebye uwo muntu wanyweye umutezi ntabwo wamwiteza ari nkaho uri muzima dore ngo uriya ahise ahunga yagiye none se iyo muvuganye akubwira ngo iki akubwira yuko yaguteye abishaka cyangwa se nawe byari impanuka yarambwiye ati wakoreye aho ngaho utanzi icyo ndi cyo ugomba kwirwariza ukivuza uretse imitezi se burana na sida yagusigera ntabwo mbizi neza ariko iminsi yashize nanepimije nsanga ntayo ariko bajya bavuga ngo umuntu ngo arwaye umutezi ngo nta sida bafite sinzi mbari byo cyangwa babiri ariko ntabwo watubwiye ngo mwari muhuriye twe duhuriye hano mu kabari ndamutereta mugura inzoga bita dunda ubwonko turazamuka natwumvikane turusenkiza nkora ebyiri z'igihumbi nzikoreraho araje nkuramo umutezi ebyiri z'igihumbi nizo zaguteye umutezi nizo zanteye umutezi ejo igihumbi cyanjye bimaze nk'igihe kingana iki buriya yego ku mani wara ndumva ntabwo ukwezi kurashira nk'ibyumweru bitatu wagiye kwa muganga se usanga kuko uwo mutezi urawo urwaye cyangwa wabonye ibimenyetso gusa nawe ufite nagiye kwa muganga n'ibinini ndi kubinywa ukimara kumenya yuko wandi uwo mutezi wabigenje gute niki cyahise gikurikiraho wagiye kureba wa wundi wawuguteye umubwira ati wanteye umutezi nawe ajya kwa muganga nagiye kumureba nawe wese mwana ibintu wankoreye ni ibiki ngibi kize ngo ngewe ngo gaswere nyoko ubundi ngo ko nabikorewe n'abandi nawe narabigukoreye nyine zagenda bivuze cyo zabyihore mu busanzwe se nta mudamu ufite ngenda mufite ndi ninda uko mbona gutya ngenda inda nyine ese mbe nagiye gusambana nari ufite umugore n'abana bangahe mfite umwana w'imyaka nka 22 Yana mfite umwana avutse muri bibiri safite ngaho ngo mbari nimbuze kubara. None se umugabo ufite umugore n'umwana ujya mu ndaya gute? Naye sinzoga bita dunda ubwonko urayizi imaze kuyinka ukuntu ubwonko buhita butaruka bugakora ibyo. Aki iyo nzoga yitwa dunda ubwonko iri nta muntu uyifite hano ngo atwereke. Ubu ntabwo uzi inkwawe ntabwo wayibonye? Ngo uyimugura ahita yizana igura 2500. Ariko rero atabaye ibyo ngibyo nanjye muri ino minsi mfite ikibazo umva dukomeze twiganirire iyo nzoga wari wanyweye
uyo nzoga igura ngahe ese icururizwa he n'ese n'inzoga yemewe hano mu Rwanda cyangwa nibimwe bacuruza mu forode oya n'inzoga yemewe kuko ne mu bari bwose buremewe barayigurisha no yuguza sereko zurebe ko batagiye kuyinywa nigura 25 niyo nzoga umuntu aba yanyweye ariko nanone ntago niyumvisha uburyo ki umuntu w'umugabo ufite umwana n'umugore ajya mu ndaya akirirwa no muri izo nzoga zitwa dunda ubwonko buri urumva bibaho ni ukuvuga ngo none njye musambanye wa mbere wabobonye se n'abafite n'amamodoka bayaparika hariya bakajya gusambana kandi bafite amafaranga nswe njyewe uba winywere inzoga ya dunda ubwonko ya 25 ufite igihumbi cyane imba ndi general none se umugore n'umwana ubahahira gute kandi wiriwe muri izo nzoga bakihaye nasanga se Kigali hari umuntu afire buri munsi wamenye ibye yose ntimubana kuba tubana icyo ntabwo ari ikibazo agomba kwihigira nkihigira agomba kuba kwihigira nawe uki none ubwo urumva uri umupapa mwiza ndi mwiza nyasi urabona ndi mubi none umugore wawe ntabwo yigeze amenya yuko wanduye iyo mitezi ntabwo abizi kuko nabwo se wabimubwira nkawe ntabwo wabigose nabimenya bizagenda gute nese zangira ate nese zanyice ntacyo yanangira ariko ntacyo yanakugira yangira ate se oya ashobora kwisubira agahita yigira iwabo akagenda umva noneho ibyo ntabwo ari ikibazo ntabwo angize amahirwe umugore wawe se nawe arayinywa ntabwo ayinywa ni umurokore umuntu w'umurokore nawe w'umusinzi wavuze ko uri n'umusambanyi uri bubona bivamo neza ngo beshye none se ikibi ni ukwiba ariko iyo umuntu umusabye araguha na bibiliya iravuga ngo na icya leta ihana no mu ijiri agihana ndetse n'utserite umuntu akakwihera icyo ntacyo uzabikoze kuko n'ufata ku ngufu bazagufunga none se ubundi kuki ugura indaya kandi ufite umugore rega burya abagore baratandukanye umugore wawe ntabwo aryoshye se iryo ni ibanga ryanjye zana hano yanzaga ndetse nke zana hano uwayo ni ntore se nawe uzanye inda wadunda ubwonko 25 zana hano nyizanire zana hano basa yizane yo nyazane inzoga rata ntabwo ariyo basabo dore rero sungu yayo yizane zana basabo yizane ubu dunda ubwonko niyo dushaka zana hano mpita nanayo nkanyine none uvuze yuko wikundira kugura indaya ni ukubera icyo ukunda kugura indaya reka indaya ziraryoha nuko mwebwe mutazi nubwo zitwanduza zikadutera ziraryoha ariko urumva zakwanduje imitezi none ubwo urumva atari ikibazo ariko burya niyo yagutera burya inda itanga akayo gusumba iyo umugore waguha mu nzu umaze kugura nk'inda yazingaho ugereranya ni nyinshi cyane sina we nagukubita urushyi wakintu nkumenagura urebe nta nkumenagura waranyibagiwe wangu waranyibagiwe twikomereze umaze kugura nk'inda yazingaho asha ni nyinshi zirarenga nk'ijana zirarenga ntago wabara nazo zingunda kuba izibona igihagarara cyane n'uburyo nzigura zadunda ubwo zikavuga turamusa rero si uguze indaya uyijyana iwawe mu rugo mujyiwe mujya muri loji mubigenza gute se aho dushatse tubikoreraho niyo twashaka twikingana ku rukuta ku rukuta uramwegeka ukabirangiza ku rukuta izo umaze kwegeka ni nka zingahe yego ko mani hora uzi nko mu migina Remera dore ngo iriya dunda ubwonko iyi niyo dunda ubwonko aragufotora uyinywa yawe bazagutwereka hari ubwo yego arata ubwo ari umugi se ubuse irimo iki n'iki ntabwo nzi ibintu birimo njyewe ni umutobe n'isukari n'imineke bayita dunda ubwonko bakita pirimusi abiri n'itanu amafaranga 250 y'amanyarwanda ngo ni mucyura buri ushobora kunywa nka tungahe ku munsi utu rwose nakubeshye tune tuhita tunshyira fure tune tw'igihumbi ameze nk'umuntu anywere miliyoni ukarenzaho ni nkwe tugura igihumbi ubwo nyine utu nitwo tuwumaza nkarenzaho n'umugore nyine yisanda nyine kiri kabiri huzuye
ariko se mu wayasoma arabiri bigashoboka nzo nana nta yindi nzoga ushobora kugura atari iyi ngiyi dundu bwo kubwo ubushobozi bwanjye iyo niyemeye nyine ngura Knowless ariko kubwo ubushobozi bwanjye buke nikunda bene impamvu akangaka ukanywa ni ukubera ubushobozi buke igituma nanywa ibyeri ni ukubera ubushobozi buke ariko iyo mbufite ni iyo nkwari kumugeni ntayafite aka rwose karavuze ngo ugura tune tw'igihumbi ka Knowless ebyiri ni igihumbi ubusuguzemo uguzemo Knowless ebyiri hari arubwo ndekwe Knowless neze Knowless ebyiri z'amaza ariko utunga utu tune rwose ndatunga ndatuma wana kwenye mwisigara wangu njani mwela inzoga yu njini kubere chuta mwisigara se kanduka mwinzo isigara na imerera neze isigara nara iretsi wara ingwaga si nara ingwaga ichibichi isigara nechi shamba bara wangu ni inzoga na seki inzoga imari nyota ikashira furi isigara ya maririchi bino vija mubiha naka bisha vete iriji tunu wangu watubwiye yuko inda yakwanduje imitezi ubu ngubu nicyo uri gukora kugira ngo iyo mitezi ibashe gukira cyangwa se iyo ndayo wigeze uyigisha uyibwira uti jya kwa muganga dore waranduye njye ntabyo nakirirwa amubwira namubwira ati kuki waneye imitezi arambwira ati nanjye barayinteye ahubwo ibyo biranakureba ndanakwiyamya ahita nukakurema Aka imiti ndi kunywa n'ubwo nandi kunywa radundo ubwo ngo ni imiti ndayinywa nawe. Ese ubwo imiti uri kunywa gute kandi uri kunywa inzoga? Naze inzoga yica imiti. Nubona uko ibinene nawe. Ariko baratubwira ngo nta muntu ugomba kunywa imiti yanywe inzoga. Izi byo byari bya kera. Enye. Niko. Ngareka ngushimire cyane. Urakoze cyane.